gukubita umugore. Mugabo unkurikiye inshuti yanjye muvandimwe, niba koko wumva ugifite icyerekezo cy'ubuzima bwawe, hari icyo ugifuza kugeraho imbere hazaza, irinde uwo muntu, irinde akaboko karekare ko kurambura ugakubita umugore, yaba uwawe yaba n'ubundi. Iyo ubikoze gutyo hari ahantu ujya kubibaza ngo murabizi. Hanyuma rero ako kantu rwose buriya, ariko ubundi nkibaza ubundi uriya munsi w'abagore, ubundi abagabo ubundi bo bagira umunsi wabo baho. Umunsi w'abagabo ntawo baho. Iminsi yose ubundi ubwo iminsi yose ni iy'abagabo, ahubwo uriya ni uw'abagore. Oya ntabwo ariko sinzi niba ari byo ni sawa, niba atari byo ubwo ni ikibazo. Ye rero buriya naje kureba none mbona ikindi kintu, impamvu hanze hamana abagabo uzi ukuntu abagabo bahohoterwa. N'abagabo barahohoterwa, abagabo barabona. Abagabo barahohoterwa mani, barakubitwa, abagore barabakoma. Kandi aragukoma yangiza akaba ari utaka cyane. Hanyuma za nzego zatabara zigatwara umugabo kandi yagukomye. Mbega abagabo abenshi nta nubwo tuzi kwiburanira, ducisha make. Hari ukuvuga ngo hari ukwanga guseba, n'umuntu w'umugabo ahise kumva ngo nakubiswe n'umugore, ukumva ni igisebo kandi wenda uri no guhohoterwa n'ibyo, ariko ukihagarara. Yeze ko gukoma akaguca n'igisebo akanakuvuna ugahera mu nzu, ubwo guseba kuba kurenze uko nuko we urenzeho akavuga ati ni doze na overdose, ukavuga ngo ni inyana yamurisha umugeni. Wango no overdose zamiritse muri bigori ugapusha. Uti nasomye agacupa, uzi uko nageze ahantu gutya, uti nsikira ku kabuye, biba birabaye. Kandi yagukomye bikaze, ukabitwara muri iyo sanze. Ariko rero byari bikwiye guhinduka mani, n'abagabo nabo bagahabwa ijambo bakajya bareka. Abagabo ndabavuganiye namwe, umugore nakurenganye nawe ugenda umurege. Ako n'ubundi niko bimeze. Amategeko y'u Rwanda ntawe aheza, yaba ari umugabo wahohotewe cyangwa se umugore, bose bahanwa kimwe. Ahubwo abagabo twebwe duhagarara ngo ku ijambo, ngo agaciro, ngo ishema ry'umugabo, gusa najya kurega umugore ngo yampohoteye, ukumva ko icyo kintu cyonyine kizagukura mu bandi bagabo, ngo sinakongera gufata icupa ngo nsangire n'abandi bagabo bagenzi banjye bangwitse, ubwo naba mbaye imbwa, mbaye nyine ngiye kurega umugore ngo ariko nanone buriya ku rundi ruhande yewe emera ko umugore ari umuntu nk'abandi. Imbaraga umugabo yakoresha amukubita, umugore nawe arazifite, nawe yazikoresha mukubita. Ahubwo ikibazo ni kimwe, ni uko umugabo yihagararaho agendeye kuri icyo kintu cya kera, ntabe yajya gushaka inzego zimurengana. Naho ngaho umugore mukore gato konyine, cyangwa unamurebe nabi, unamubwire nabi, se ucire hasi gusa. Warahita we aziginga umurengera, warahita anyaruka. Hanyuma nawe baza bakubwira ati rero mugabo, ibintu wakoze ntabwo bibaho, ngwino tukubwire, ngwino tube tugiye hirya, tubeho tujya kuganira. Ariko abagabo nabo barakubititse mani, muri ibi bintu nabo barakubititse, barazana. Hanyuma rero kuri icyo nababwira, mureke tworoherane, buri muntu wese amenye ko ari inkundi, hanyuma turusheho kubaka sosiyete yacu.